Nayo turaza kuyisobanura, ariko reka tuyishyiremo. Ariko ngo hari n'umufana wiyemera byatari ngo yifuje kuza kuyigufasha noneho. Ni karibu rwose, bafashanye kwishyura Imana. Erega ni ukwishyura, gahunda ni ukwishyura. Ibanga noneho rero, gira umwete wo kwishyura Imana neza kugira ngo wongere ugurizwe. Ubwo nawe afite- Ugurizwe iki? Ni ubuzima. Ubwo nawe arashaka kuza kwishyura, nawe afite ideni. Naze yitwishyure. Okay. Ni gahunda ni ukwishyura. Nasiga agapureyinzi, hanyuma ahita azahita akagufasha, hanyuma kugira ngo ibintu bigende neza. Kandi Koraho. se wiyizire. Uwo ngo ni umufana wawe. Ideni ry'Imana ntabwo baryambura, ideni ry'Imana ntabwo wareza, kuko wayigushakiye iragufata, ubundi ukaryishyura kandi unezerewe. Ideni ry'Imana ntabwo baryambura, ideni ry'Imana ntabwo wariheza, kuko wayigushakiye iragufata, ubundi ukaryishyura kandi unezerewe. Njye sinari nzi ko ndimo ideni Imana, naje kubimenya ari uko nyujijwe, none yaramfashe kandi irankomeza, ubu ndi kuryishyura kandi ndanezerewe. Njye sinari nzi ko ndimo ideni Imana, naje kubimenya ari uko nyujijwe, none yaramfashe kandi irankomeza, ubu ndi kuryishyura kandi ndanezerewe. Ideni ry'Imana ntabwo baryambura, ideni ry'Imana. Ukayigushakiye iragufata, ubundi ukaryishyura kandi unezerewe. Ideni ry'Imana yego ntabwo baryambura, yego ideni ry'Imana ntabwo wariheza, kuko wayigushakiye iragufata, ubundi ukaryishyura kandi unezerewe. Ideni ndi kuvuga ntabwo ari amafaranga, ideni ndi kuvuga ntabwo ari ubutunzi, ideni ndi kuvuga ntabwo ari urupfu, ideni ndi kuvuga umva ni ukuyikorera.